Mwana, hano hirya ko mabonye akarado, man, ntabwo twajya kukiba. Ese man? Hano hirya. Mo hirya yazi? Hano. Wakumva icyo se ariko? Ayi. Nukuri. Umva, nawe nemeze izina rya hatari aho ngaho tugenda. Okay. Tugiye kugenda noneho unyereke ahantu, sibyo? Kare noneho tugende noneho, sibyo? Tugende. Ariko nibagufata cyangwa bakamfata, turiruka. Okay. Akoze bakumvisha. LOL. Akoze bayumvisha. None se. None se. Kumbona umuhondo rero. Niko. Kumbona umuhondo rero. Niyo nguterere. Ariko kandi ko ntebe basize hariya. Yizane ubundi. Nta ntebe agatebe kuko kandi nabi nitagira. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Umva rwose ibyo, noneho wowe ugiye kugenda wurire ukazane. Oya, uko wowe mukuru ugenda. Umva n'agatwe wapi nguterure ujye ukazane, ndagura akantu mwana. Oya, wowe ni wowe mukuru nyine, zamuka. Oya, wewe muto ugiye nguterure ujye ukazane, ndaguterura niba ndaguterura, sibyo? Jyaho mwana, jyaho jyaho, sibyo sijyayo. Oya. Mbona sasa noneho kano nguterure no ujyeyo noneho, sibyo? Noneho kamuhereke sha. Derp, derpity derp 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 derp. I'm sexy and I know it. Ubwo indirimbo irangiye ngiye kwita nkajyana. Ndakajyanye. Radiyo yanjye igiye era, ariko ibisambo byaragwiriye ko murasigaye arambika iradiyo ariko yumva imiziki, yagenda hirya agasanga bayitwaye. Ibi ni ibikira yaba igiye hera hano se hariya se, reka reka bayibye da, reka da bayibye bayijyanye. Hari ibisambo byabayitera bisigaye bitwara iradiyo y'umuntu. Iyi radiyo yanjye igiye he? Ibisambo ariko byaragwiriye koko, siko ntayo pe, ntayo se si bibaho, barayijyanye se, reka reka ni ibiki? Ariko ibisambo. Ndaje mbihagurukiye ngiye bizambona. Ndakazanye sha, ndakazanye. Kwari keza sha. Ni keza pe. Ariko n'igisambo ruhari. Nanjye nisirafungurwa. No tugiye twakira ahubwo. Tubaye abakire tu. Umva rahoze. Yesu we. Ngiye nakira. Basi ubu izagura 100. 100 yose. Ase bazaguha. Antene nzima ntaravunika. Nta nurayifungura ahubwo. Irafunguka, iravuga, ibiki byose byose. Ubwo rero agaki sibwo ivuze. Bluetooth. Noneho rero sasa adi gaga sibwo ivuze. Bluetooth. Bivuze ngo iki? Bluetooth connected. Ngaho. Yes. Azaza yose noneho nta nupfusha bazakataho. Nzakunywera. Nzakunywera ubundi burya uyu munsi. Uzajya uyibona aravuga ati. Nuko. Imana irakaduhaye. Umva uri igisambo barakunda. Ahubwo buri gihe uza kundeba, ugeze kundeba. Ahubwo. Cyagiye. Nabonye iyindi bolo noneho irenze na ya radiyo. Reka da. Iri yose koko? Noneho nawe ugiye kugenda uyibe. Ni agaki rero mbwira, ni agaki? Ni televiziyo. Yo koma, ndumva. Ndayibangira ingata, ndayibangira ingata. Nubwo ari nkana utarayikorera. Ahubwo tugende uhanyereke. Noneho tugende sibyo? Tugiye kuhareba iyo TV. Unyereka kandi ndayitsimbura nkagurira akandi kantu sibyo? Uko ari habe tugarutse ahubwo. Ese burya sha uzaga umuseveri ndagaswa si ubu nibaramfata bagufata nyine wiruke. Oya da niruka se bwo sha urakora hano nyine sha niba gufata turiruka. Noneho nawe ugiye uzaga uncungira umutekano sibyo? Nanjye ngiye kwinagayo ndahita nkazana nsanga wabonye ingata. Okay. Kagatebe karacyaharisha. Sha noneho rero aha hantu sinzi ibyaho. Bagenda imbere sha. Aha sinzahagaruka. Ibi ntabyo. Ryari mbonye bashaka mboze ibintu byinshi, nabuze ibintu byinshi. Aje ndabiki. Ubu ushaka Imana mwe. Wowe kisha? Ntabwo ari njyewe. Nende wanyibye byinshi. Wanyibye byinshi. Mutangiye kwiba murandiha 5,000,000 ku mbabazi. Murandiha da 5,000,000. Twamucakiye ma. Yatinze se. Mwahere munyiba sha. Ese ko nyine kunyaresha. Sha mwaranyibye ariko mwaranyibye. Ntabwo ari njyewe wakwibye mwana urukumbeke. Mwaranyibye mwaranyishe. Oya sha mwaranyenesheje ubundi. Arahari. Hafi ya 5,000,000 mwana mwaranyenesheje. Mwaranyenesheje mwana. Ugomba kunyishyura we. Ugomba kunyishyura wowe. Ubu bagiye kugufunga se koko? Kugufunga gusa. Aho uraza gutorwa na FBI yo gutorwa n'iki? Tugire impuhwe. Waranyibye, waranyishe ubundi, waranyishe. Mbabarira uyu munsi sinzongera. Munsi wonyine. Mwanyibye byinshi kuko babarira byo ntibishoboka. Byo nabyibagiwe. Nanjye ndimo uyu munsi wonyine mbikoze gusa. None se mfite kamera ngo nzajye mbafotora baje mu rugo iwanyu. Uno munsi gusa wonyine mbikoze. Aya nabyo sinabyizera gusa. Oya ni ubwa mbere mbikoze rwose. Reka byaka. Wowe bwa mbere ntangire kwibaho nta wundi muntu ibi. Niwe wa mbere wonyine gusa nibye nta wundi nibye. Upfanyiriza nyuma bari jyewe wa mbere ngo wibye. Nta wundi. Baza Imana ngo baza Imana ikumva. Gusa Imana wayibaza, Imana ntabwo yakumva mwana. Iminsi y'igisambo ni 40. Si 40? Ntabwo mbizi, njye ntabwo nize, ntabwo mbizi. Ubwo wafashwe nyine ni 40 tu. Ntacyo katugende nyine Imana izankora ubundi kumva. Asa ubundi kwanza ibaza Imana irahari nayo irikumva. Gusa Imana nyine mwe mubwire gapfushe umva Ese ni biki rwose go? Rero kandi nigaruka kwigoma. Abanyibaga sha. Ndabayifungisha tu. Nese kuba tugiye nayo kudufunga rero. Murare haboro za. Niwe wagiye uncuka. Niwe wanshutse. Sha ako ngo bafunge nyenyine. Nawe tujyanemo tujyane. Tugende. Tugende. Yesu. Umva tugende. Niwe wanshutse. Nani isoni.